Kuri wa gatanu abaturage batuye akarere ka Kicukiro mu murenge wa Gahanga mu kagari ka Ntunga basohowe mu mazu yabo babirwa ko bagomba kuvamo bagasha kandi berekeze kubera ko bubatse mu gishanga gusa basohowe mu gihe batahawe umwanya wo kuba bakwitegura bamwe bavuga ko babimenye ari uko ubuyobozi buje niho bahera bibaza aho berekeza bikabayobera. Dufite rero ni ibibazo by'amazi kuko biratungurana ariko ikibazo gihari ni uko baza kutwimura badutunguye nta mafaranga mfite yo kuzijyana none ahanga naho inka nta kibazo inka zo niyo nazita ku gasozi ariko njyewe ndabahehe ni ikibazo dufite ngo nidute tugende ariko bakagombye kuduha iminsi cyangwa bakatwereka naho tujya kandi ikindi nibatubara ibyo twakozemo tunabikora bino byo ku mabaraza twubaka amakonoshi baratubwira ati mwubake tukafata ese ko mutwubakisha bino bintu bite bati mwubake mwebwe nimutujya kubasenya tuzabariha ibyanyu byose ubu bari kubakuramo nta kintu duhaye nta nubwo turamenya aho bari butwerekeze baravuga ngo barahita babisenya kano kanya. Bakomeza bavuga ko batanze kuba bahava nabo ntibishimiye kuba batura mu gishanga ariko bagasaba ko imitungo yabo yahabwa agaciro kirwa bakareka kubangaza bifuza ko batubare bakaduha amafaranga kuko tukigendera none se ubwo urumva nibaramuka batayaduhaye nta rupfu rurenze urwo murebe ibintu byose tuba twarakoze no ku mabaraza n'iki byose ubifata bakabisenya nta kintu baduhaye mfungu rwose hari n'ingurube nkanjye ndazangara na hehe ingurube kuri aya manywa twimara ngo tuve mu mazi nta cyerekezo turamenya mwe nk'abaturage no mu cyifuzo cyane n'iki icyifuzo cyacu ni ukutubwira ngo byibura tuvemo byibura batwerekaho twerekera cyangwa se baduha ingurane z'amazu yacu ariko tumenye ngo tugiye ahanga nzu turagenda nta n'amatike nibyo twimura nta bushobozi dufite noneho nabyo ni ikibazo dufite ntago twishimiye kuhava no kuhava twahava kuko ntago twishimye kuba mu mazi ariko ikibazo ni uko baguha uburenganzira bakujya kubaka mu nama rusange wagera ruguriya bajya kukwandikira bya byangombwa ngo ugende wandike ngo uzasabe kujya kubaka kandi kubaka bisaba ko byibura bazafata inama y'icyumweru y'umurenge kugira ngo izakwigeho ibyo rero ni ibibazo. Twagerageje kuvugisha ubuyobozi bw'akarere ka Kicukiro kuri iki kibazo cy'abaturage ntibyakunda iyi nkuru tuzayigarukaho mu makuru yacu ataha.